Kubera ukuntu twemera, niyo watubwira hese aho ariho hose twahaza. Noneho mugende, mube mugiye mu kazi. Sipiriyani nanjye naramubonye ari kumwe na mukobwa wari hepfo. Wende mama ari mu kamwe. Bano bantu rero, mpamvu nabazanye, twicara aha ngaha munsi y'akano gati, urabona ko naho hari amahumbezi. None se Sipiriya, umeze neza? Icyo cyo cyarananiye. Cyarakunaniye gute se papa? Mba mbona wenda rimwe na rimwe. Ntabwo kivuga, ntabwo nyivuga ngo hajya ngo ni mukuru wanyu. Ariko papa, wakamwicaza wenda ukamwigisha. Ko mbaho impanuro rero, murareba rero hanze aha ngaha birakomeye, ni ukwitwararika neza cyane cyane ubu ngubu aho, kuko njya numva ngo baramuhamagara ngo akagera. Papa atangiye kujya mu bakobwa rero, ubwo yaba atunaniye. Ugomba kwitwara neza kuko mama arizo mpanuro yaduhaye. Urumva ko Petero abize. Sipiriya, ubivuzeho iki? Ako papa, njyewe ibyo bintu bamvuga, njyewe barabeshya. Ukuntu ngenda umwana mukuru witonda mu rugo, ibyo bintu ko bakubwira ngo abakobwa barampamagara, abantu, kuko Imana ngenda bizi ibintu ntabwo. None se ejo ntabwo wari uri kurya nk'abantu, urasohotse, ibiryo biteye ku isahane, ngo ni abakobwa baguhamagaye? Oya papa, nari ngiye kwitaba umuyobozi wa kampani. Kampani? Ukora muri iyo kampani? Mbese nabuze ko nsigaye nkora ku kigo. Wirirwa uryamye hariya iwanjye, niko umaze gukura, washatse umugore ko. Oya, none se papa, si uyu muyobozi wa kampani wari umuhamagara twari tugiye kuvugana? Nari ngize ngo nari nketse ibintu hano. Oya papa, ngewe rwose mu rugo urabizi ninjye mukuru, uba ugomba kubaha nkakubahisha. Ntabwo nagusuzuguza, ntabwo najya mu bakobwa b'inzererezi birirwa birukanka ku muhanda. Uzabirinde. Nzabirinde papa. Abakobwa ni babi, ntibazakujya amafaranga, nta n'ikiraro bubaka. Oya papa, ni ukuri ko Imana nanjye reka ngomba kwitwara neza kugira ngo bashiki banjye bazajye bamboneraho urugero. None se ngo mwana. Wenda kugendana nabo, wenda natwe tuba dufite inshuti z'abakobwa, wenda ushobora no kuba warababonanye ari nk'inshuti ze rusange. Abizi, ntabwo Sipiriyane yajya mu bakobwa ngo agende. Niko Petero, ugiye kuvugira Sipiriyani sha? Oya, ndabizi. Ceceka, ceceka. Papa, Ceceka. oya, urazi se? Icyo uri Sipiriyane gusuzugura. turaganira, ntabwo musuzugura, ngo kugira ngo musobanure ko urashaka kumufata nk'aho ari ikirara, kandi ni umwana mwiza, ndabizi. Oya papa, urazi se, nanjye nk'ubu ushobora kuba wamubonana n'inshuti ze kugira ngo wenda nyine ari kujya mu ngeso mbi, mu bintu Ceceka, by'ubusambanyi. Ceceka. Sipera, uyu ni musaza wawe, n'uyu ni musaza wawe, bose ni bakuru. Ibyo ndi kubwira musaza wawe, uyu musaza wawe hamwe n'uyu ngo ni ba Petero sha. Ibyo mvuze si byo? Cyane. Mugira inama, njye bamaze kundenga sha sha, za rubaga impande zirangije. Ariko rero Sipiriya, papa nawe araturenga. Nese tuzabaho tukagira inshuti? Ariko Sipiriyani ni umwana mwiza, we ntabwo ajya mu ngeso mbi. Ngaho mba papa, uyu si mushiki wacu, aratuzi, kuko inshuti zacu tugendana zigira umutima mwiza, nta ngeso mbi zigira. Niko sha, icyo gisatsi ngo uri umwana mwiza usurura, ariko mwana, uzi igisatsi koko ubu mana. Mwese papa, ntabwo umusatsi ari wo usobanura uburanga. Oya, ni nk'uko uba ukunda umusatsi kuwukaraga, ntabwo nawukaraze ubwo nuko natawusukuje, ariko Njya kuza, njya kugura imakasi ntogoshe. Ariko nyine papa, ubaye wenda utabikunda nazawogoshesha, kuko ntabwo Ahubwo ugaruke mu rugo rwanjye wakuye ko Mwese diregiti. Mwese papa, basi ntabwo wakwihangana ngo mugumane. Ntabwo natunga ikiraro. Papa, Ntabwo natwe ndi ibyo bintu ikirara, byo ntabwo bimeze. Ntabwo natwe dushaka umuhungu mu rugo utunze igishyitsi. Ariko Sipiriyani, wowe uri kunteranya kurya. Ntugashake kuzamuka niba akakubwira ngo icyo gisatsi ntabwo agishaka, ntabwo agishaka. Sipiriya, jya umumbwira. Ntabwo agishaka. Ariko Ntabwo papa ntabwo ashaka abana bigeze za mayibobo. Ariko Sipiriyani, ntabwo ngiye namusuzuye. Mwese muceceke. Nzawukuraho pe. Muceceke, muceceke mwese, muceceka wowe, kubwita wowe nkakwica. Uriva mwana we, uyu ni musaza wawe, uyu ni musaza wawe, uyu ni murumuna wawe. Ukurikira bano bakungu bambwira, bangirira inama, njye mwana niwe basi tujya twumvikana. Papa, Sipiriyani nanjye naramubonye ari kumwe na mukobwa wari hepfo, naramubonye. Sinabivuze? Ndakwica mwana, ndakwica we. Bari kumwe, naramubonye ahita anyihisha, nambwe ngo sinzabivuge. Kangahe, kangahe? Ariko Bagize. papa, urazi nanjye Naramubonye. Sipiriyani nanze kubivuga, nanjye nawe namuboneye n'umukobwa ejo bundi bahagaze hariya ruguru ku muhanda, ari nimugoroba. Sipiriya. Cyagiye twari turi kurya saa sita, noneho ikigoroba nyine ahita bamuhamagara, cyagiye yakubeshye, ndamwihorera. Akamufiringa fresh, akamugira umva ibintu hariya rero ntabwo bwabwira tutavuga cyangwa Niko si uri wambeshye, simwifatiye ngo uri umuyobozi wa kampani. Papa yari yakwigizeho umwana mwiza. Kumbera atakijya mu bagore. Ako si papa, reka nkubwire. Undi wagiye witonda nka papa. Oya, papa, Guhera aka reka kanya nkubwire. ntabwo mushaka Oya, mu reka rugo nkubwire, papa. rwanjye. Winunga inkoni. Ako si papa. Sasa ngibyo byawe. Ishyari baba bafite. Ariko Ngo papa ni ari uko no wenda gutunga ngufata urutoki. neza, sibyo? Wowe urasuzugura so sha. Oya papa, reka nkubwire. Ntabwo ari ukugusuzugura. Uyu si Oya, mushiki wawe. yaba mfitiye ishyari ngo ni uko Ishyari. umfata neza. None Papa, uyu mushiki wawe ntabwo njye nagira Ishyari ishyari ry'iki? Sipiriyani. Aya, muba mufitiye Wowe abantu. muceceke, muceceke, muceceke. Ubu si uyu nguyu murumuna wanjye ko atavuze ngo. Namwoshye nawe amushuka amujyane mu ngeso mbi, papa. Ibijyana nzabajugunya. Nugendana na Sipiriyani. Aya mama Nugendana na uri Sipiriyani kumubeshya. birakureba. Sipiriyani afite ingeso mbi, papa, nawe. Aya, agashyari ufite urakazi. Akahise njyewe wari wabona njya mu Oya, bakobwa. ejo bundi papa ajya kungura ino nkweto. Niko gashyari mwagize. Yes, kugira ngo naza muhimbe papa ibinyoma. ntuzangurire. Muceceke mwabasenzeri. Babuze ikintu bakubeshya bahimba ibinyoma. Ndavuze ngo mwese. Njye biranambabaje. Uretse mbanze mu niko uranze ngwira uriva mwana. Genda mu gikari nsanga wakoze amasuku, wihute, irukanka none wagiye, ihute none se bakaba aho nari nagutumye wihute ugire mu kimina. Ngaho haguruka mwana, wahaguruka hano ushyiramo n'amazi. Ujye witwara neza, abahungu baha batazakufata ku ngufu. Ya, unguririze ko mwasengera mugira hano mugwi. Twebwe iwacu ajasi akagufungura, ubundi akaguhereza akantu. Kandi zari aba ari nziza, ukunda ehe ubu. Mani arakubiye umuhungu wawe. Iki kintu kimwe kindemerera. Kigizeyo shyira hano hino. Ababyeyi papa numva impanuro ziwe. Hano reba rero, muri bakuru uri mukuru wiwe. Sipiriyani ni mukuru ushobora kubaha impanuro, dore nanjye ndashaje, bashiki banyu ni mwe bwafatiraho urugero. N'ubu ushaka kuzubakira Sipiriyani inzu, nawe ukazana umugore. Sipiriya, ibyo bintu byo mu buriri waba ubizira? Umva, ndamukumbuye. Ca ntabwo wandusha, ariko mbabarire buretse tumubone. Birenze uko ubitekereza. Umva, buretse tumubone. Oya, ndabaza kumuhobera mbere yawe. Ntari. Ubyihanganire. Bitwaye iki? Wese ni uwawe. Tugende kuko ndumva kubivuga ntabwo bihagije narabi. Gusa ushobora tugahamagara wa mutipe njye nta mayinite mfite. Urumva na Umuhamagare. Ni ahantu wenyine. Ariko Buretse ibyo ngibyo turi buze kubiganiraho nimugoroba, dore n'amasaha arakuze, yakuze ndebera ku masaha. Mwakoze dufite. Ese papa ugiye? Ngiye, hari umuntu wantumiye ngo njye kunywa yakagwa, ndaje mujye gufasha bashiki banyu. Ubwo rero bwira Sipiriyani azamfasha, hari igihe Sipiriyani ahita agenda. Sipiriya, jyana ufashe Petero. Oya, ngiye kanye gufasha bashiki banjye. Rero mugende mube mugiye mu kazi, ndaza kubabwira, turi buze kuvugana kabisa. Yewe, ni umusaza mumpagurutse sha mubaga mpande. Tete, muzane njye gufasha mushiki wanjye. Ngaho uriya papa reba aragiye. Ngiye kare nangize ngo njya mu bakobwa kandi Ariko mani Sipiriya ntabwo nagusanze muri kumwe. Ariko waba wansangana, ntabwo ari ngombwa mani ngo mujye kure ngo musabane. Reka nkubwire. Nawe warundeze mani, nawe warundeze kandi njye nari nakwihoreye. None se basi byakubabaje? Ngaho mbabarira. Ariko rero mani nawe warandaburije ubwira ibintu by'imisatsi, nanjye mani byahise bimbabaza bituma nanjye nkurega. Ese njyewe mani warandeba ukabona nababara? Ariko buriya kamubwira, ntabwo ibintu byose dukoze, ariko ngo ujye ubwira Viye ikintu cyose cyabayeho. Ariko Sipiriya, ngenda nakubaha mani, reka nkubwire nubwo wenda nanabivuze mani, nyine aba agomba no kurwana mani, biriya bintu ni bibi mani, uri kwishoramo kandi Ya, ntabwo biba none se bisa. Reka nkubwire, uzakura gute nutaganira n'abantu cyangwa nutaganira n'umukobwa? Uzakura gute? Kuganira si ibyanze, ariko mani wowe ku muhanda mani, basi mujyane mu nzu, ku muhanda. Uri kuvuga impamvu mbajyana ku muhanda? Ibaze Viye none haramutse asanze wazanye umukobwa mu rugo Urazi, rwe. Reka nkwereke, nkigihe ushobora nko gucunga. Ibyo byamubwira. Shara n'igice. Viye yagiye mu kibini atatumyeho mushiki wacu, noneho ugahita umuzana mu rugo, ariko mani ku muhanda biba bisebetse pe, ni ukuri. Ibaze noneho buri muntu wese utambuka akubona ku muhanda n'ababebe bafashe kuno mani, ubu wasanga n'uwo ari we. Arabifasha ana. Webe. Ngaho. Morning be, wabyutse? Ibaze isaha kiryamye. Ngo mugeze hano ruguru. Turi nyine hano ruguru y'amashuri, turagutegereje. Uraza kutureba cyangwa? Shanjye ubu ngubu nari nibereye mu rugo, ariko mushaka mwamanuka mukaza tugahura cyangwa mukansanga mu rugo. Okay. Ndi kumwe nyine na baby wawe, wumve ngo turagukumbuye, turagutegereje. Faster faster nyine uze. Oya se, ntabwo ureba ruguru y'iwanyu. Yego, njyewe ntabwo numva nazamuka, muze nyine duhure kubona cyangwa munsange mu rugo nari. Kubera ukuntu twemera, niyo watubwira hese aho ariho hose twahaza. Amubwiye nyine muhe morning ntari gisha. Mwiteze. Yego. Gusa twaba tugukumbuye pe. Ntari bereka tuzi. Rekera. Sawa. Urukumbuzi Turaje. rurangiye. Sawa. Ngaho mva byanjye, ubu mugiye kongera muhuriye ku muhanda, ni nayo ndimo nkubwira. Oya, aba ngabo bagiye kuza. Ubu Viye si yagiye, ushatse ntamuzana njye ntanagucungira. Oya, ariko nyine weho. Nta nubwo na Tugende ubu, urabizi. Ahubwo weho uba usubiye mu rugo, njye hari izindi gahunda ngiyemo, urumva wowe ugiye mu rugo. Ngo Sipiriya, ni uko ubundi utari, niyo mpamvu uba unsubiza mu rugo. Oya, ntabwo ari ukuba nkuruta, n'ubundi ndanakuruta. Sipiriya, ndabibwira papa. Oya, wowe twari neza, ariko ndaza no kukuzanira bya bintu ukunda zabumva. Aya, Sipiriya, ndabibwira papa. Oya, wowe usubiye mu rugo, njye hari gahunda ngiyemo. Uretse ndabivuga. Sinzi ko turi tukagerera. Sinzi ahantu kiri kuba. Wagiye kuhagera. Usanga agiye kujya nyine yatinze. Ibibazo kugera mu isaha yanjye. Ndabona imvura igiye no kugwa rwose. Wayibonye? Reka tujyane hafi. Nabyemeye. Cyane. Yaje se akomanga. Oh my God. Tumeze utumusha. Tumeze neza. Gusa ukuri watinze. Ntabwo nari nasinzira, ariko utuntu duke nari abashoboka twicare mbese bashoboye cyane kuri kumwe bagenda rimba kumva cyane. Umva noneho twe iyo nzi kubitekereza. Wameze ute? Shamva nari meze neza ni ukuri. Ibaze ntabwo ukuntu cyabaye cyiza. Se waryaga ibiki? Naryaga ibiti za mayonezi, urumva amafiriti, ariko ntabwo ndabona butari gusa nabi. Cyaza ahantu uzatujyaneyo. Kubajyana yo gusa se wowe, ahubwo mwebwe nimba muri ready muzaze tugende. Njyewe n'aka kanya umbwiye ngo tugende, ntabwo nasubira mu rugo. Ntabwo wasubira mu rugo? Yego ko. Oya, urimbwira nimba utasubira mu rugo. Njyewe Ramba. vuga ngo muhaguruke tugende. Ahubwo murimo muratinda, njyewe ndi ready, ariko buretse gato. Imana arimo aradukinira. Ya, buretse gato, njyewe ni ukuri kumanika mbabwiza ukuri, njye si wabyumva kwicarana nawe none. Oya. Kinarimba. Tujyana kure, tubwire. Reka nkubwire. Uri ready? Njye ndi ready, sibyo? Ndi ready ni uko basohokana hose mushaka mugafata icyo mushaka, ariko ubu ngubu turimo turanatinda. Umva, twagera tukajya kwinywera. Ahubwo tugenda. Uracyanywa coffee? Ariko bari keza nyine. Oya, ka coffee nyine kaba ari keza se, ariko buriya njye Hariya se wakuye yiki? Ni akantu k'akagift batuzaniye. Ari akagift, gift zo zirahari, ntabwo zijya zibura, urumva? Rega we. Oya, n'ubundi Ni uwanjye. Umva cyane. Umva byabura. None twa tuntu nyine ukunda twadushokora, uracyakunda shokora nka kera? Mbere cyane. Bite? Sawa mwana wa. Umeze neza, uvuye se papa? Ahubwo wowe uri kuva he? Njye nari mvuyemo hano hirya, hari ahantu hari ibintu mbonye, ariko papa. Ni iki? Cya papa, mbikubwira ati Sipiriyani asigaye ari mu ngeso mbi, noneho urebye abakobwa bari kumwe hano inyuma ntabwo wavuga. He? Ibyo ntibitinze kino kugira ngo ugire ikirenze. Ah, none se mu wa kabiri ko ndeba utishimye? Ndishimye, ndishimye. Urishimye? Ahubwo ntabwo uri kubibona. Banza unoke Nta kwanga. kuntu waba twakubonye. Nimurebe neza mu Ntabwo maso. tuba twakubonye ngo tubure kutishima. Papa, umva, uzi Sipiriyani, abakobwa hano inyuma bamushyizemo hagati, ubwo noneho sha Uravugisha ukuri? Nanareba nabi noneho baranamufata ku ngufu babiri. Kiriya niko yambwiye ko tujya mu bakobwa. Papa, uzi abakobwa arimo, sha, nanareba nabi baramufata ku ngufu babiri. Noneho reka nkubwire. None ngenda ujye mu rugo, aho nari ngeze ahihore ndajya Papa, kumureba. narebe, reka ngende, dore ni hano gutyo, urahita ukata kuno urahita ubabona. Kuno cyangwa kwa Bamufasha no kumwikoreshaho no ku matama. Ihute mve imbere. Sawa, Genda. bye. Genda cyangwa wahiriye ziriya nka na ziriya hene uzicyure, ndaje. Yego papa. Reka yo Sipiriyani ndamwica we. Noneho ntabwo arangira pe, ariko uriya mwana wanjye yarananiye. Harya bambwiye ko ari aha cyangwa naha, ariko naha sha naha. Icyo ni cyo. None se kera rero tukiri inshuti wakundaga utuntu Ariko Sipiriya, bimeze bite? Bimeze bite? Bimeze nyine uko uri kubibona. Ariko bakobwa, tuvugishe ukuri, haguruka muri aba bakobwa. None se? Ese muzehe vipi? Uno ni umwana wanjye. Ni umwana wawe nyine, turabihakanye se? Nta no kuza usuhuza abantu se? Nta no kuza usuhuza abantu. Basuhuza, basuhuza ibiki? Mwarandumburisha umwana, ndebera nk'aka ngaka. Uru ni uruhinja se ku buryo tururumbya? Barabimbwiye Sipiriya, barabimbwiye, mukuru wese yabimbwiye na mushiki. Ese yaba yakoze iki? Ni iki Ngo kirenze mumbwire hano? nk'ikintu nakoze kirenze. Si wambwiye ko utajya mu bakobwa? Abakobwa rega nyine. Ese reka nkubaze papa, ubundi agufata nk'uruhinja pe? Sha, nanjye simbizi, wagira ngo afate nk'umwana w'imyaka Uburenganzira bwo 3. gutereta, ntabwo ukiri umwana Ntabwo usaba nkiri umwana, ari papa. mu- Uretse mbanze Umwana nkubaze. rwose. Uretse mbanze nkubaze, si wambwiye ko ntabwo utajya ujya mu bakobwa? Aba. Bakwita ndubona. Ako se papa, oya, ako se papa, reka nkubaze. Papa, reka nkubaze. Ase uragira ngo ufate nk'uwa mwana w'imyaka 2, 3, 3. Ntabwo njye nshaka gukura se. Ese Ntabwo nshaka gukura. Umusaza nkawe. Turaryana. Ni wowe wifatwaza ugasebya umuntu. Vana amaboko wawe wa cyana. Oya papa, njyewe ni ukuri kw'Imana, nimba ari ushaka kujya umfata nk'umwana w'imyaka 2, 3, sibyo? Njye uzabimbwira hakiri kare. Mama yemuka. Jesus. Umusaza nkawe w'iki? None se uyu nta n'amafaranga agira n'inzu yamuha. Wakubona turi Uri papa we ngo umusaza. Akunda ko Oya papa, uretse. Nk'uyoye. Nguvuze mumuka. Nk'uyu mukamwe. Ako papa, imyaka 130 wawe. Mfite. Umva, ni papa wanjye, ariko nanjye umugeni arumiwe. Azajya gushaka Ubundi reka mbanze ngo Igisaza rengeye kucyubahuka nuko ari viyo. Oya, nuko ari viye n'ubizamuye. Ako papa, reka nkubwire. Waba urengereye. Imyaka 150 ufite, urashaka gutereta utwana nk'utu ngutu. Hajya ko wambwiye ngo uranzanira amandazi, ntabwo urayazana. Ndazi ma, ndazi kuyazana mvuye mu kazi. Viyo se ryo bandazi. Mwana wa Ntabwo nzi yarananiye. Mwana wa nakinaga noneho bana bakobwa, ndashaka kubaha impanuro. Hanze aha namwe murabibona se, munkundira umwana muri babiri ubu ngubu. Uramukunda? Bakwitane, bakwitane, ariko none aka nakumye. Papa, urumva badafite amazina meza. Mbega izina we! Oya. Ngaho ni papa ufite None se amazina meza. None se Cyprien, Christella, mazina ni ay'abana b'abakiresha, kandi iwacu ntabwo twifashije, turi abakene. Umbaze. Papa, turabizi turi abakene, sibyo? Ariko ugomba gukunda abana b'abakire, sibyo? Bafite n'amafaranga, sibyo? Noneho iyo bagukunze uri umukene, abana b'abakire bakunda abana Uretse b'abakire. nkubaze, ni gute wicaye papa wahagaze? Ndakunda mugira n'agasozi gufashe na kositimu y'umusaza. Haguruka nawe, haguruka nawe, haguruka muve hano. N'umusaza. Hagarara. Ntukanyware nk'umwana Hagarara. w'imyaka 2. Hagarara n'umukobwa, simbuka se wa kajuza. Hagarara, hagarara, ndakura. Ako se mwana, ukwiye gutwara abantu nk'umwana w'imyaka 2. Siko umufata nk'umwana w'imyaka 2. Uko ngana kose ntabwo urandenza urutugu, uranyumva? Hama hamwe. Ngira ngo ni uko wambyaye. Tuza, tuza, mbarata abana. Noneho ukuntu ibintu bigiye kugenda, mwagarukiye Imana mukareka kwirukanka ku dusore nk'uko nyine. Tugarukire Imana zo ntitwarayisize. Iyo uje w'umukobwa, reba ukuntu aba wambaye, reba ukuntu nawe umeze. Mbese Ubu ngubu imyambarire iwanyu bazi ko babyaye imyambarire n'Imana no kubyara bihuriye. Muri kunzamurira isukari, muri gutuma rwaga impande. Oya, papa agira ibintu byo kurwara za rubagimpande, sibyo? Ariko tubanze tukizingi atwumvishe, sibyo? Atubwire. Mva mbarata amabwire. Ubu ngubu ababyeyi twese uri nk'aho muri abana banjye nanjye, sibyo? Dore maze gusaza, mujye mwumvira ababyeyi. Wavuye mu rugo utahije udukwi, wadutaye iwanyu watetse. Ubu mama wa nava mu kazi arasanga bimeze neza. Umunsi ndabinginze, mureke kugenda mukurikira uduhungu. Hanze aha haje ibintu by'ibirwara bya sida, ibintu byose. Ntimukajye mukore, mujye mugendana mu bahungu. Mwana we, niba bano bana bose bakunda ese wa mukuru wawe yagiye hehera? Ubona ko muri umunani. Papa, mperuka muri wanjye namusize mu rugo rwose, ntabwo ubu ngubu nzi ahantu yagiye rwose. Mperuka ari mu rugo, namusize mu rugo, nza kureba bano bashuti banjye nyine. Noneho wumva meze nabi. Oya se, oya se, oya se, oya se. None se papa, ko ndeba uzi ushaka kugwa, bigenze bite? Hagarara wemye, hagarara wemye. Ubona? Umusaza uramufata gutya. Oya, bisaba kugira ngo Se ihangane, komera. Bisaba kugira ngo yicare ahantu. Oya, nihangane se, aricara. Papa, noneho sinzi nyine nabibasobanurira, akunda kurwara za rubagimpande, nizo zamuzonze ikora ko imyaka 105. Yarwaye umuvuduko niba ari umuvuduko. Byose nabyo Wamvugishije amagambo menshi. Reka tumwicaze hano, reka tumwicaze hano, yicare. Mumwicaze mani. Se ihangane. Papa, ibintu bya rubagimpande ufite. Umeze ute? Bana ba reba byanze, mujyane kwa muganga. Mama, ngurutse tujye kwa muganga. Mana yanjye, turabigenza gute? Batanu. Nta muntu ufite imifuka, mfasha gutya. Shyira mu mufuka dutere uno musaza atadupfira. Nta motari se? Wafashe koko. No mani, muri imyaka myinshi araremereye. Twamuture neza. Mutere gake gake. Muze. Muzihagarara, muzihagarara, hagarara, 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 hagarara. Nahagaze noneho, ndakomeye mundakure. Turamugeza kwa muganga. Dufate. Uragerayo? Oya muze, ntabwo ndabona ukuntu Muze, ntabwo ntabwo wijyana, wagerayo. ntabwo wabishobora. Tuba tumuretse, tuba tumuretse, tuba tumuretse. Reka turebe. Oya mwana, muze guterwa rwose, ndi kubona ushaka kugwa. Gusa umugabo turamugezayo. Njye biraje mpamagare na ambulance.